Murakaza neza muri studio za Family Magazine, muri mu kiganiro Sport Magazine. Tujye kuganira ku byinshi bijyanye na sport. Ni match y'Amavubi na Benin. Turi bwakire nyuma y'ibibazo saga nyinshi zabaye, ariko Ferwafa na CAF nk'abavandimwe bumvikanye baravuga reka match ibere mu Rwanda. Reka twakire Mariamu agira icyo abivugaho. Murakoze cyane. Kwazi kunyakira muri studio. Nitwa Mariamu Isaidie. Naye ndi umukunzi w'Amavubi, ndi umukunzi wa sport muri rusange. Ku Mavubi rero ni byinshi umuntu yavuga, ni byinshi byagiye biba, ariko aka kanya icya mbere na mbere twavuga ku Mavubi yacu ni ikipe y'igihugu. Inyuma twese ni ukuyifuriza intsinzi. Nyuma ya byinshi byagiye biba nk'abantu bakurikira siporo mubizi hariya muri Benin, byinshi byabaye umuntu atasubiramo aka kanya, uko match yagenze, ibibazo byagiye bizamo, umukino ukagenda wimurwa, wagombaga kuba warabaye ejo, ntiwaba uyu munsi, ntiwaba kugeza uzaba ejo kwa gatatu. Ibyo byose rero ni ibintu twavuga challenge Amavubi yagiye ahura nayo, ariko aka kanya tuvuga ngo uko byaba biri kose, uko byagenda kose, Amavubi uyu munsi tutavuze ngo tutarebye ibindi bintu byinshi, na Amavubi akeneye amanota atatu. Akeneye amanota atatu bitewe na navuga ngo na qualification akeneye, kuko uyu munsi bisa nkaho amahirwe basigaranye ni make cyane, nayo uyu munsi gusa. Ni ugutegereza Mozambique biza kuvamo n'Amavubi biza kuvamo, ariko uko byagenda kose ni umukino tuvuga ngo kuko biramutse byanze na mpamvu yo kuvuga yes, ngo kunganya niko bimeze ko okay. Aba niho abanyarwanda twakavuze ngo twabonye byinshi byagiye biba bari Maputo ko byagenze. Nge no bwa mbere kongera kubona abantu basohoka bambaye amasume esime yabaye esime ni ikibazo na n'ubu ibyo bintu abanyarwanda barabikumbuye cyane kubona. Ejo nahoze nkurikira abantu bandika itangazamakuru hariya muri Benin, abanyamakuru ba siporo baho bari kuvuga kuri biriya bintu bya esime, mbese ibintu byaho ni birebire cyane, umuntu abigiyemo byatinda. Ariko ahangaha icyo tugomba kugaragaza Amavubi ngo Minisiteri ya Siporo n'abandi bayobozi bose baragerageje bashyira hamwe bagaragaza ko ntacyo batakoze. Amavubi rero uyu munsi nayo icyo asabwa ni ukuvuga ngo bakore igishoboka cyose, batwereke ko babakoreye ibishoboka, natwe nibaduhereza feedback. Amavubi muri Machale yanganyije na Benin kimwe kimwe, ni ibintu byiza turibuze kwakirira hano iwacu i Gasabo kuri stade ni ikitwa regionale Nyamirambo, ubu ngubu isigaye yitwa stade Pele. Kigali Pele Stadium. Ni byiza. Amavubi ubwo ni ukuvuga Carlos Ferra umutoza w'Amavubi n'abahungu be barimo ba Manzi Thierry, harimo ba Rafael Yorke na ba Mutsinzi Ange, ubwo bagomba gukora uko bashoboye bakazana intsinzi, abanyarwanda bakongera bagasohoka bambaye swime, byaba ari ibirori byiza byashimisha abanyarwanda. Kiri ibintu bya siporo muri CAF qualifying uko bimeze barabibona. Ni ukuvuga ngo abakinnyi bacu b'Amavubi bo babwiye Minisiteri ya Siporo ati twe nimuduhe motivation. Niba kuko bari kuvuga ati nimuduhe motivation namwe ibindi mubidusabe. Aka kanya expectation zacu tuzitegereze, ese Minisiteri yakoze ibyo ba bantu babasabye? Niba bayikoze, niba bikore, hasigare abakinnyi n'uriya mutoza bavuga ati twebwe noneho nibyanga mubitubaze, nibyanga mubitubaze uruhare rwabo uko inzego zigenda zikurikirana byava muri Minisiteri ya Siporo mu biki ntago tubizi, ariko ibisubizo tubitegereze mu kibuga bitewe na motivation bari bubone. Kuri uyu wa gatatu rero Amavubi dushaka, Amavubi dutegereje nta gisobanuro, ari mu rugo. Nubwo tuvuga ngo agiye gukinira kuri stade idafite abafana, ariko niba yarabashije gukura inota rimwe muri Benin, wenda hari hari abafana ariko n'abafana bari bahari muri kiriya gihugu bari batanze konje, batanze konje bati mujye gushyigikira ikipe y'igihugu. Ibaze ari ibyo bintu bibaye hano i Kigali bakaduhereza konje, kandi bati mugende. Ikintu dutegereje kuri Amavubi ejo
nuga ngo ntago dukeneye ngayo manota barayagabana biragenda amavubi leta yakoze igishoboka ministeri zose abantu bafite sport mu nshingano bakoze ibishoboka kugira ngo bano basore bave muri Beni bagere Kigali nta kibazo nyuma y'ibazo byinshi byabaye so rero umutoza ahangaha niho nawe akwiye kwigaragaza akavuga ati koko ya kontrara yikwiye koko bino bintu zino saga zose zimaze igihe zivugwa nacimaka nacimaka ayo manota tatatu ayazane ibibazo biri muri Bene harimo ibibazo byinshi abasore bavuga ati impaka turaziciye ntacyo mutubaza dore amanota ngaya turayazanye natwe ibyo mwaduhaye turabishima rero ngo twese ejo nubwo tutazabasha kugera kuri stade ariko amavubi turahari tuyari inyuma icyo dutegereje n'ayo manota ubundi tukazibona natwe turimo tuzamura ibendera muri CAF ni byiza amavubi nimba tumaze kumva ko na excuse dufite ibyo kwitwaza ngo nabafana twabashije kubona mu kibuga muri stade ubwo naha bakinyi n'umutoza akamenya ibyo ari butegure ntago turaba technicien cyane cyane ngo tumenye ngo umutoza yateguye ibiki ariko icyo nzi cyo nuko afite ekipe nziza nabakinyi haba abaturutse ku mugabane w'Uburayi n'abakina hano mu Rwanda nabakinyi bari on top bari muri form ubwo ibyo ibiri buve mu kibuga n'amamvu yo kuvuga ngo turabyakira gutyo kuko leta yakoze kwishoboye kose barategura nimba biri na ngombwa kwa kundi muri sport muri football tubimenyereye byo bitango gutegura no hanze y'ikibuga kuko nibyo Bene yashatse gukora ngo dukine match zombi iwabo bari bamenyereye ngo u Rwanda turi imfura ntago tuburana ubwo tuzajya gukinira iwabo muri buka ejo bundi twakagombye kwakirira ihuye baravuga ngo hotel ntago ari 5 étoiles ubwo bazana ibintu byo gutegura kugira ngo baducineje ariko byose twabashe kubisimbuka urumva ko abasore leta yabashigikiye natwe abaturage nubwo tutari buze kuba turi muri stade ariko turaba turi he turaba turi kumwe namwe turi inyuma yanyu kuri televiziyo zacu tubakurikira ibyo namwe mubishire mu mitwe ko turi inyuma yanyu mukoresha imbaraga zanyu kugira ngo bya byishimo abanyarwanda bongere babibone nabo bazisange muri Côte d'Ivoire muri Coupe d'Afrique des Nations ibendera ry'igihugu barizamuye ndakeka bizanashimisha n'umukuru w'igihugu nazajya avuga ngo abanyarwanda umupira waratunanye ngo dukurikire uwabandi ngo kuri televiziyo ntabwo bikwiye ibikorwa remezo nk'ibyo bari kubitwubakira ubwo nahacu natwe tugaragaze ko dushoboye ukurikije saga zose zagiye ziba amahirwe uri guha amavubi ni kangahe ku ijana urabona n'amanota abiri n'atatu ni gute nyine urabibona gute nk'ijisho ry'umu sportif icy'ingenzi nuko tuzi machale uko byarangiye kimwe kimwe nitwe twanabanje gutsinda wa mukinyi ukina muri APR bakunda kwita ngo ifi n'inkoko niwe wadutsindiye icyo gitego ndakeka yuko nimba tuzi ko match yarangiye kimwe kimwe match ibanza kandi ari twe twabanje ubwo resultat iri positif yaba ari igitego kimwe ariko nk'umu sportif bibe byiza tugashyiramo difference y'ibitego bibiri ku busa byadufasha kandi byanaduherekeza kugeza igihe tuzakirira Senegal na Mozambique byadufasha tukabona qualification natwe nk'ibindi bihugu byiteguye neza. Yeah, deja niko bimeze nta yindi prediction aba sportif twese twiteze itari ukuvuga ngo na manota atatu. Na atatu ku bakinnyi bacu twabonye kuri man of the match waramubonye Ntwari Fiacre. Umusore wacu rwose yakoze akazi katoroshye. Rero nejo turamwizeye. N'amanota atatu nta kindi njye nta yindi expectation mfite nta n'ikindi kintu nshaka n'amanota atatu ejo ubundi tukikomereza Beni bagasigara bavuga ati twarushywaga n'iki Bene uko mumaze kubyumva namwe nta ibyo mwateguye byose ntacyo biri budutware nk'amavubi muraza kubona ikipe nziza kandi natwe nk'abanyarwanda turiteguye kubona itsinzi hamwe n'abakinnyi bacu ari kumwe nanjye Landry Esi muri Family Magazine. Mariam Rashichi. Yeah. Murakoze cyane.